kumwe nyine twasinye amasezerano na Kigali Arena y'imikoranire. Amasezerano mwasinyanye se nayo igihe kingana gute? Igihe twirinze kugitangaza kubera ko ibikubiye muri contract bigomba kuba ari ibanga ku mpande zombi. Hanyuma se koko ari amafaranga mwa mwarasinyiye mwa mwaremejwe hariya mukana yashyira hanze abanyarwanda bose bakayabona, niyo koko niyo baguhereza cyangwa se hari ukundi kuntu mwa mwabigenje? Impamvu nyine ariyo twavuze ni uko ariyo ntabwo hari ariya n'ayandi nariya. Abantu benshi bari biteze indirimbo yawe? Ni ibisanzwe, ni bita gutizinga nyine kwicisha abantu amatsiko kugira ngo bamenye ko hari igikorwa ugiye kuzana. Ntabwo mbi icyatumye abantu bumva ari indirimbo kuko sinari navuze neza gahunda uko imeze. Ya ariko nta kidasanzwe kibirimo nkurikije nyine uko abandi bahanzi bandi basanzwe babigenza. Yego, ni ibisanzwe. Uzafasha iki se Arena? Ni imikoranire yo gufatikanya ku kubajya abantu ku bantu abantu mfite. Ikindi ni inzu y'imyidagaduro, ariko hari n'abantu usanga wenda batinya kuyijyamo se cyangwa bumva ibibabera bitabareba, ariko ni inzu y'imyidagaduro ku buryo umukunzi wese w'imyidagaduro ari ahantu akwiye kujya no kumenya kumenyekanisha ibikorwa byayo. Yego, hanyuma nabo hari ibindi bangomba. Iyo izagufasha iki? Ibyo bazakugomba ni ibihe ku buryo wabitangariza abanyarwanda muri aka kanya? Byinshi biri mu masezerano nyine ni ibanga, ariko ubwiza asanzwe abera ibitaramo n'izindi gahunda zifite aho zihuriye n'imyidagaduro. Aho rero niho mbarizwa. Amasezerano ateye ate mu buryo bw'ibikorwa? Nari nabivuze ko ari ibanga ko impande zombi zigomba kubahiriza iryo banga. Ntabwo nshobora kuyinjira nk'uko niboneye kubera ko ntabyemerewe. Yego, ntabwo bizaba ari ibintu bitangaje kuko byanze bikunze nzaba narabikoreye kandi hari imbaraga bisaba. Iyo rero urimo kurota ukagera ku nzozi zawe wihuta, ntabwo ari ikintu kigutungura kuko ntabwo uba warabirose warabitekerejeho, mbega uba warigeze kubyiga ukavuga ngo ndifuza kuzagera aha n'aha. Yego, umunsi rero nzaba nahageze nzashimira Imana ko yamfashije muri uru rugendo bikagenda neza. Ni ibihe byishimo wasangiza abanyarwanda muri aka kanya? Ni ubuhe butumwa cyangwa se ibyishimo wasangiza abanyarwanda bitewe n'ibyo wagize ku munsi w'ejo? Icya mbere ndabashimira, babaye atari bo ntabwo nta muntu wangirira icyizere, bangirira icyizere kuko mfite abafana. Ndashimira abafana banjye bakomeza kumba hafi buri munsi. Kwishima narishimye cyane kubera ko ntabwo ari buri muntu wese wagera ano mahirwe yo kubona residency inzu ingana nka Arena. Yego, rero ndabashimira cyane, ibi byose biba kubera ko bankunze. Icya kabiri, birashimishije ko noneho dufite ahantu ho gukorera ibitaramo. Nanashimira na Leta y'u Rwanda itekereza ku bibana by'imyidagaduro, nk'abasezeranya ko reka mbere kuri Leta nsezeranyije ko nzabaha ibyo nshoboye byose kugira ngo ibyo baduha mu kudufasha gukora akazi kacu bibyaze umusaruro. Nkabasaba gukomeza kuduteza imbere no kuduha umutekano, hanyuma kubafana ho ndabakumbuye kubakorera ibitaramo byiza cyane ko dufite aho kubikorera, noneho atari ibitaramo byateguwe n'undi muntu ngo wenda mbyitabire gusa, ahubwo nanjye nshobora kunyuzamo nkakora n'ibyanjye. Yego, ni iby'agaciro kanini rero ku muziki wanjye no ku muziki nyarwanda muri rusange. Umaze kuvuga ko uzajya ukorera n'ibitaramo byawe, turimo tuhagana ku musozo, ese wowe mugiye gukorana ku buryo uzajya ukora igitaramo muri Arena utakwishyuje, uzajya ukorera for free, bizajya bigenda bite? Nta bintu by'ubuntu bihari, ariko kuko njye wari mu rugo hari ibyo ngomba gukora mu kazi kanjye bibafitiye akamaro, hanyuma nabo bakagira ibyo banyorohereza. Rero biroroshye ubungubu uko nategura igitaramo, ntabwo bimeze nka kera, ntabwo bikigoranye nka kera, ubwo ni ukuba ibiraho ibanga. Umuntu ashobora kuntumira mu gitaramo nkacyitabira, ariko noneho hari n'ubushobozi bw'uko nanjye ubwanjye nshobora kwitegurira igitaramo. Bruce Melody arabimazeyo ati ngo rwose muri iyi minsi arimo arasinya, ntabwo ashaka kuvuga kumena amabanga bagiranye. Yes, ari private yewe aya masezerano na Kigali Arena, ariko reka nabe private.
sibyo ku ruhande rumwe aya ni amasezerano na leta icyo cyumve aho uri wose wakemera wacya ni amasezerano n'igihugu sinzi ko n'abantu babyumva Arena ntabwo ari kampani ku giti cyayo ni inzu y'igihugu gusa nanone andi makuru mfite ku ruhande cd nuko andi makuru mfite ku ruhande ntahita nkubwira ngo nayakuye aha ariko nyafite ko ariyo bitse n'ahantu nayakuye barimo baravuga ko baba bamuhaye miliyoni 80 nyine bayamuhaye byanyabyo ariko andi cash yes andi yandi akazajya yahabwa bitewe n'ibikorwa azajya yerekana icyo ni byo azaba ari barakora ntabwo ijana na mirongo itanu ariko no muri na context kunsobanura kuri pad kuri pati yindi ubwo ni arena ntabwo Bruce yahawe amafaranga cash yo gutwara mu ntoki kuko amasezerano aba hagati impande ebyiri kandi nizo zemeye kuyavugaho nta ruhande rumwe rwemeye kuyavugaho sinivuga ngo icyo uruhande rwa kabiri rwavuze ni uko ari amasezerano azagendera mu bikorwa sibyo soba babaye bamuhaye 80 cash andi ari mu bikorwa nyine urumva asigayemo ni 70 70 biro byashoboka ko afite ibyo azagenda nyine aza muri uko kwamamaza muri ibyo bikorwa bazakorana ntabwo gusa nyine urumva ntabwo bikuraho ko agaciro nyine k'amasezerano ari miliyoni 150 oya nuko abantu ndabaje sinzi nimba wabikurikiye ndamubaze se nidutangira kugushyira mu bakire b'abahanzi ukaza muri top 5 cyangwa se top 3 gutyo uzabyumva ute nko mu Rwanda wowe nzaba nabikoreye oya ngereka nkubwira iki kintu hari ikintu dukwiye gutangira no kumva nk'itangazamakuru nka mu Rwanda kandi hari ibintu maze iminsi mbona nawe tujya tubiganira n'abandi donc umuntu arasinya amafaranga runaka tugomba kuhagarira yasinya icyo kintu nyine bose gatoya niyashaka batari nayo yasinye impande zacu ebyiri twe twajyanye amasezerano niba twabyemeranyijeho ko twerekana ayo mafaranga ayo twaba twasinyanye mu masezerano yacu akaba arimo tukaba dufite ko ibyo tubyemeranyijeho ibyo ubundi nta kintu ukwiye kuba bitwara mu bintu byitwa showbiz ariko nanone mubabeshya abanyarwanda mbese nimba nicaye aha ngaha nkaba nzi ko runaka shadi gusa uheruka nanone gusinya 50 akaba wenda yaratubeshye wenda yarafashe ntacyo bimaze nashaka abeshye nashaka afate eshatu fisi wambaye ukaza aha ngaha tukaburanya sidike show business kugira ngo nzamure agaciro kanjye nubona nasinye miliyoni 50 ntabwo uzanze imbere umbwira miliyoni 6 yusi uzanatinya kunza imbere umbwira amafaranga nyine adafatika ariko se ndaguha urugero aha ngaha twakiriye umuvandimwe yitwa Anastase akora muri SFH Anastase niwe waje aha ngaha ati ninde muntu mu Rwanda ntabyo yari azi pe bingiye kukubwira ni ukuri ijana ku ijana ninde muntu mu Rwanda dufite ufite abafollowers benshi ku rubuga rwa Instagram uko mukeneye ndambwira njyewe mu byo nigeze kubona ibyo ndebye mu basitari mbona ari Shadi sibyo kandi koko uramutse ukurikiye usanga ni abantu hakurikiraho ba Ben ba Medi bakazanya kwa perezida wa repubulika ariko wabona bafite benshi kuri Instagram ni Shadi sinigeze ngira ikindi kintu na gitoya amenye ariko icyumweru kimwe cyonyine Shadi yari ari kuri televiziyo y'igihugu mu kiganiro cya cyitwa gute The Jam niko cyitwa cyane oya Friday Fight cyane tapendo na gitego na bisoso gitego na DJ Bisoso abazi icyo kiganiro bakibonye yari akirimo Shadibu afite za condom barimo bigisha abantu ukuntu agakingirizo gakoresha nuri ya mu kinyi wa filimi bita na ndimbati ndimbati yeze njenye me munana n'uyu ndimo ndavuga no mutipe yo Anastan yo muri SFH bari kumwe uko niwe urimo arasobanura ibyo bintu uyu mwanya njye niwe wambwiye ngo twahaye uyu muntu kontra y'amafaranga noneho urabihagararaho n'amaguru yawe ko 50 yazitahanye inde izo ntabwo arizo muri kondo ntabwo arizo muri SFH n'izindi kampani ziza harimo bloka harimo eko da biriya no nigo nigo ahantu bihuriye 54 n'indi kampani y'ibintu by'abagore ndaza kwishaka yes ndaza kwishaka si ndaza kwishaka nyikwereke ariko ntabwo 50 wabazi imuhaye nase tuvugisha ukuri tujye tuvuga ibintu tubishyira hamwe uriya ntuza bamwita nde
uriya muhanzi nawe bahaye wasinye miliyoni 200 muza supermanager ashobora nyine nibyo nkubwira ngo twika CD nyine birashu nibishaka bibe gutwika ntacyo bimaze urumva narwiye ngo ni showbiz nibishaka bibe gutwika ariko wowe iwe company runaka nujya kwa prosumu uza reka nkubwire nubura ahantu usa neza ufite buryo ki iduka ryawe cyangwa igicuruzwa cyawe gya vare umuntu uzashaka kurizamo ibyari byose ntara gakira zabiha ntagazaza kidogo kidogo sibyo uyu mwanya niba Bruce amazi tumaze kubona contract ifite buryo kiziremereyemo ntago uzambira ngo company nka MTN Rwanda cyangwa sindi company zica rigende murebe ivuge ngo twagwa miliyoni 3 niyo zaba ne 3 bazicara ku meza baganire bigendanye n'iryo zina ryo company abwira ati nubwo dusinye ibi wena ndashaka ko tugaragaza ibi murabyemera ko byo masezerano rige kontra niki bivuze nuko umwe ibyo usha nsaba nanjye nkagira ibyo ngusaba tukabihurizaho tukabyemeranya niyo mpamvu uyu munsi wambajije ngo njyango ninyana nakubwiye ngo mubaze ikibazo nakubwiye ngo mubaze kontra mu mikorere iteye gute yakubwiye ngo ntabwo mbivugaho ibyo nibyo impande ebyiri ntabwo dushobora kubivugaho ejo narimo nsoma article ku rubuga rwa igihe.com bavuga ukuntu ngo aya masezerano yasinye impande zombi zitagiye zifuza gutangaza igihe azamara so nyine ni amasezerano w'umunyarwanda muri ako kanya dukurikiye Cedric yakwibaza ese koko izo miliyoni 150 yasinye turabizi ko turi muri covid Kigali arena nta mafaranga irimo yinjiza muri iyi minsi igihugu nta mafaranga gifite ho oya kirayafite ariko bikurikije no mu bihe bya uko bayinjiza ubu ngubu ntago bimeze kimwe nk'uko bari Kigali arena ariko ikeneye amafaranga yo kunyuza ko mwayigiyemo oya kirana ni igikorwa cy'igihugu yes ndabyumva ni igikorwa cy'igihugu ariko nanone ni nkaho ari entertainment baba bashaka kuguteza imbere si harimo hari entertainment itandukanye sibyo basket ziberamo zimaze kwinjiriza iki tuvugishije ukuri kereka tugiye tukabaza niba wanafata n'igitaramo cya The Ben kiriya gitaramo ko ari EAP yishyura nayikunguka iki ni igikorwa rusange cy'igihugu kije gufasha abanyarwanda ariko nago none se uyu munsi niba ari amafaranga akora isuku muri arena ava muri ibyo ngibyo gusa hari n'amafaranga igihugu gishyiraho hari ibikorwa by'ikoranabuhanga biri muri arena byinshi cyane bikenera andi mafaranga ikeneye indi bidyo nyinshi cyane ariko arena ikeneye nyine ko abantu bayimenye so kunyinyuza muri uwo muhanzi rero ni ikintu cyiza mbese ushatse kuvuga ko arena kuba batakwinjiza ntacyo bivuze pfa ku ikintu bashaka n'izina kugira ngo imenyekane ushatse kuvuga bo nibo bazi target ibyo bafite gukora nge ntago nyizi sibyo ariko igihe hari kuba batangiye guhitamo gukorana n'abahanzi nuko babona ko hari icyo bazabungukira ntago bahitamo kumukora gukorana ngo bamuhe amasezerano ya miliyoni 150 kuko ntacyo babona ko bazamuvanaho bya ntibishoboka ngaye nkuko rero bashobora no kumuganiriza nuko ntabwo ni ibintu tuzi nk'ibintu turi kwimagina bashobora no kumuganiriza akamubwira abantu ngo tujye gukora tujye gushakira collabo n'umuhanzi w'umunyafurika cyangwa se w'umunyamerika ugiye kuza no muri gahunda zo kwita izina bakabihuza na za RDB ariko dukoreshe muri arena izina ryacu rijyana n'umuhanzi dufite mu gihugu ufite izina abanyarwanda bakunze hanze bakumenye no hanze bamenye inzu yacu none se kuki ari scenario yambara visit Rwanda so nubango kontra ishobora kuba ibyo bintu byinshi ariko muri showbiz ejo n'ejo bundi ishobora kubona umuntu asinye miliyoni 500 even niyo yaba atanazifashe yafashe ebyiri nturengana ndakubwije ukuri ko ubu ngubu pe ntabwo nzi ibintu biri mu mitima y'abantu ariko umuntu wajya guha kontra Bruce Melody yabanza kwitekerezaho pe surtout ko nka za bloke zo ntabwo mpamya ko zabeshya ni inzoga mpuzamahanga bwo kuzana udufaranga turiya tubu amadolari gushyira mu manyarwanda simple oya ntabwo turi kubura ntabwo turi kuganira kuri entertainment muri rusange ahubwo mu by'ukuri melodi ni ibintu nanjye nakwishimira nk'umuhanzi nawe ubwo arimo arabyishimira avuga arabyishimira anashimira abanyarwanda kubera ko ngo badahari ntabwo yabageze nyine arimo aravuga ati niba tugeze ku rwego leta itangira kumva agaciro k'umuhanzi ikamuha amasezerano nose kuki nyine yavuze ati leta itangiye kumva agaciro k'umuhanzi kamuha amasezerano reka ngira ngo tugenda kwitegereza hari abandi bahanzi tuzi bagiye bajyana amasezerano na leta barimo ba Senderi barimo ba Intore Tuyisenge ni benshi ariko noneho kujya ku gikorwa remezo cya leta hari urwego utangiye kugeraho hari imbaraga ibintu biba biriho so
kora urumva ko ntambwe ziza kuri Bruce Melody ariko nabandi bahanzi ni igihe kiza kuko ntaga bigezeho by'uyu mwanya gusa yes no gukora cyane